Ndi Papa Sava. Haleluya, amena, murasa neza. Haleluya, tuzamure Imana icyubahiro uko dusa neza. Haleluya. Yuuu! Karabaye rero, uyu munsi tugiye ku ijambo ry'Imana, kandi buri wese yumve ko yashubijwe, buri wese ashima Imana kuba yageze aha, buri wese ashima Imana ko hari benshi ubu ngubu bari mu bitaro. Haleluya. Hari benshi barushye, baremerewe, hari benshi ubu ngubu batekereje kubyuka biranga, hari benshi batekereje gutera intambwe biranga, hari benshi batekereje kuvuga biranga, ariko wowe, Haleluya. ariko wowe uravuga bikemera, uratera intambwe bikemera, uragenda bikemera. Haleluya. Nagira ngo rero twinjire mu mwanya w'ibyifuzo. Nubwo ibyo byose bihari, ariko muri twebwe hari abafite ibyifuzo. Uyu munsi rero dusengera ibyifuzo, kandi Imana yambwiye ngo uyu munsi haraba ibitangaza. Amen. Haleluya, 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 haleluya! Amen. Amena. Uyu munsi karaje kabe, uyu munsi karaje kabe. Amen. Ibyo mutigeze mubona aha hantu, aka kanya muraje mubibone n'amaso yanyu. Haleluya! Nimuvuge ngo amen, ariko nimwongere mutamena, ariko haleluya. Reka mbasabe, tugiye gutera aleluya eshatu zo kwirukana abadayimoni bari mu bantu bamwe na bamwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Haleluya, amena. Reka rero twinjire mu byifuzo. Hari icyo Imana yavuzeho uyu munsi, nanjye hari icyo Imana yambwiye. Nagira ngo abantu bafite ibyifuzo bazamure ibiganza. Haleluya. Sayimana, ufite ikihe cyifuzo? Njyewe icyifuzo mfite mu by'ukuri, ndashaka inzu rwose, ndambiwe ubukode. Haleluya, Imana iguha inzu, kandi ubwo yarangije kuyiguha. Amen. Haleluya. Urashaka inzu imeze iti? Ingiriye neza yampa nka etaje rwose, nanjye nkajya mbaho nk'abandi bakire. Usabye neza cyane. Amina. Mugire mutya ibiganza. Uwiteka Imana ishobora byose, nyakubahwa Imana, turimo turasaba ibyo ufite, ntabwo tugusaba ibyo udafite, kuko byose ni ibyawe. Nsaba Imana uri aha, nsaba Imana ugukorera, nsaba Imana ugukunda, nsaba Imana uzi imbere yawe, ufite umutima umenetse, agusabye inzu. Ntabwo agusabye akazu, agusabye inzu igeretse. Uwiteka Imana, muhe inzu, muhe inzu, muhe inzu igeretse, muhe inzu igeretse, muhe inzu igeretse. Haleluya, yo! Amen. Amena. Sayima, Karame, karame. Imana irambwiye ngo inzu usabye irayiguhaye. Haleluya, haleluya, amen, amen. Tujye ku rundi. Undi ninde? Yego, kidomange. Haleluya. Haleluya. Amen. Bene data, ndabasaba ngo mumfashe gusenga, nanjye ni ukuri Imana igirire neza, impe viza. Ndashaka kujya kwiga hanze. Amena. Urashaka kujya kwiga mu kihe gihugu? Mu Bwongereza. Mu Bwongereza. Mu Bwongereza. Haguruka igira ejo. Haleluya, haleluya. Uzi umuntu ugiye mu Bwongereza uko aba ameze? Fata ivarisi, fata ivarisi, uragiye. Fata ivarisi yikurure, fata ivarisi yikurure, yikurure, genda, gera ku kibuga, agenda, genda, genda, uragiye, ugeze ku kibuga cy'indege. Haleluya, ugeze ku kibuga cy'indege. Winjiye mu ndege, winjiye mu ndege, barakwakiriye, barakwakiriye, bakubajije itike we urayibonye, bakubajije visa. Haleluya, yo Yesu, haleluya, amen. Uwiteka Imana, urakoze cyane, urakoze kuba utanze visa, kuko zose ni wowe. Turamubonye yinjiye mu ndege, turamubonye yakirwa n'umukobwa mwiza musaba ibyangombwa, turamubonye abimwereka, turamubonye amubwira ngo niyicare muri uriya mwanya, ni wowe we. Turamubonye agera ku ishuri mu Bwongereza, turamubona atsinda, turamubonye, turamubonye yicaye mu ntebe y'ishuri, turamubonye arangiza amashuri we. Amena, amena. Imana ishimwe. Kidomo, Imana igufiteho umugambi, ifite byinshi gukoreye. Genda wicare, subira mu mwanya wawe. Oh Yesu we, nababwiye ngo hano harabera ibitangaza. Ye Papa Sava, hano harabera ibikomeye. Haleluya. Undi ninde? Twihutishe, twihutishe, twihutishe nkiri mu mavuta. Yego, harya wowe bakwita nde? Simoni. Simoni, Simoni, ngaho. Haleluya bene data. Mumpere Uwiteka icyubahiro, ndumva nishimye mu mutima wanjye. Mfite icyifuzo, matabaro ngenda yashizemo amapine, nkaba nifuza imodoka nziza, kandi Imana nzi ko ishobora byose. Urashaka iyi modoka? Urashaka ubuhe bwoko? Cross country. Cross country. Urashaka Benz cross country? Cross country. Mu ijuru ziriyo. Haleluya, haleluya. Mu ijuru ziraparitse. Urashaka irihe? Barasha ndabona imyeru, ndabona imikara. Urashaka umukara? Haleluya. Umwerekezeho ibiganza. Uwiteka Imana nziza, urera, uratunganye. Uyu mwana w'umusore arashaka kujya anyura mu muhanda, abantu bakamwibazaho, bakibaza ngo iriya modoka ni iyande? Bazajye bavuga ngo imodoka ni iya Simoni. Murebera imodoka, murebera imodoka ifite ibyangombwa, murebera imodoka ifite amapine meza, murebera imodoka ifite intebe nziza, murebera imodoka ifite amatara meza, murebera imodoka igenda neza, murebera imodoka igera ahantu hose. Haleluya, urakoze Mana, urakoze kuko umuhaye imodoka. Haleluya. Imodoka, Imana irambwiye ngo nta nubwo iguhaye imodoka imwe ntoya, ngo yongeyeho n'amakamyo akururana. Imana irambwiye ngo shaka parikingi. Haleluya. Imana irambwiye ngo shaka parikingi, kuko imodoka ziraje. Ntabwo haje imodoka, haje amamodoka. Haleluya, haleluya. Ugiye gutanga akazi. Imana irambwiye ngo ugiye gutanga akazi. Imana irambwiye ngo uzatunga benshi. Imana irambwiye ngo nawe uzajya mu bihugu by'amahanga. Imana inyeretse wurira indege. Imana inyeretse ufite. Ishakoshi y'amadolari. Imana inyeretse utagitunze amafaranga, ahubwo usigaye uyabarisha. Haleluya, amen. Yo, muhe Imana icyubahiro. Imana irimo irakora aha hantu. Undi wari ufite icyifuzo ni Madudu, nawe ugize vuba kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Hallelujah. Amena. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Imana ishimwe. Pastor, ni ukuri ndabinginze mu nsengere. Murabizi ko n'ubushize nari nabasabye mu nsengere Imana impa umugabo. Ndabinginze mu nsengere Imana yo mu ijuru impa umugabo. Amena. Amena. Yo Yesu, uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, uri Imana itareba nk'abantu, uravuga bikaba, ugavuga bikagera aho uvugiye bigatungana, urategeka bikaba. Uyu mwana w'umukobwa urabizi abaha muri uru rusengero, aragukorera, aringinga, ntabwo tugutotesha amagambo, ntitugutegeka, ariko uri umunyempuhwe. Mugirire neza, umuhe umugabo. Arifuza guheka, arifuza kuba mu rwe, arifuza kwitwa umubyeyi, kandi ibyo byose urabifite. Haleluya. Madudu, Imana ukunda ibikara, ariko uzi ko mbonye Imana iguha umugabo w'igikara, umusore muremure. Haleluya. Haleluya. Mbonye umusore ushinguye, umusore muremure, umusore rwose mwiza, wambaye ipantaro y'umukara, watebeje ishati y'umweru. Mbonye aza gusanga. Mbonye aza gusanga. Itegure kumwakira. Reka mbabwire ibi bya Madudu, mbahaye amezi aya. Haleluya. Mbahaye amezi aya. Imana irambwiye ngo ntabwo biri burenga amezi 2 utarabona ikimenyetso. Amena. Ikindi Papa Sava, Imana irambwiye ngo hariya hantu utuye, hariya hantu utuye, ngo ugiye kugira amashami menshi. Haleluya. Amen. Yo, ngo ugiye kubaka hakurya, ugiye kubaka no mu bindi bihugu. Haleluya. Ugiye kugira amato mu nyanja. Haleluya. Mbonye usa n'umuntu uri mu kirere. Haleluya. Mbonye uri mu kirere ufite ibintu ugiye kuzana by'agaciro. Iyo ngiye muri ibyo bihugu byo hanze. Haleluya. Uzanye ibintu by'agaciro. Haleluya. Uze kunshaka amateraniro arangiye. Unshaka amateraniro arangiye. Wowe by'umwihariko unshaka amateraniro arangiye. Amina. Amina. Rero ngira ngo ahari n'abandi bafite ibyifuzo, ndumva twabisengeye, kandi uve hano wizeye. Buriya gusubizwa ni ukwizera. Mwashubijwe. Ntihariye umwanya rero, ngira ngo maze iminsi mbabwira ko hari umukozi w'Imana, nari nasabye ko yatubera umushyitsi akaza akagira icyo atugezaho. Nagira ngo aka kanya gasigaye tumwumve nawe atugezeho ikimurimo, atugezeho icyo yavuganye n'Imana. Amen. Uwo nta wundi rero, bamwita Rugaba, ni umusore mwiza ukorera Imana. Nagira ngo yigire juru rwose, munamuhe intashyo. Haleluya. Ni mumumpera intashyo. Imana ibamugisha hamwe natwe, turakwishimiye kandi turagukunda. Amena. Umwanya ni uwanyu. Haleluya. Amen. Ongera Imana amashyi. Haleluya. Amen. Amazina bayababwiye ndi uwo nguwo. Baje gushimira umushumba wanyu wangiriye icyizere akantumira. Imana imuhe umugisha. Amen. Amen. Mbere yuko rero tugira hano nibwo abantu bakubona neza. Twumva ijambo ry'Imana, ndagira ngo tubanze turirimbe. Ndi umuvugabutumwa murabizi, ariko ndi n'umuririmbyi. Indirimbo ivuga ngo cunga batiri yawe. Simuyizi sara? Iravuga ngo cunga batiri yawe idashiramo iki? Umuriro. Telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Amen. Amen. Cunga batiri yawe. Kubera ko iyo twaje hano tuba twaje guhamagara. Amen. Ubu abantu batanze ibyifuzo umuhamagaye mu ijoro ati Uwiteka we umugabo wanjye. Rero cunga batiri yawe itagushiramo umuriro, yaguhamagara ngo ati wa mugabo wahamagaye araje, agasanga telefone ni nimero kompo. Haleluya. Cunga batiri zanyu. Haleluya. Haleluya. Amen. Cunga batiri yawe idashiramo umuriro, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Cunga batiri yawe idashiramo umuriro, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Cunga batiri yawe idashiramo umuriro, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Cunga batiri yawe idashiramo umuriro, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Umugabo wasengeye igiye kumwohereza, amafaranga wasengeye igiye kuyohereza, urushako wasengeye igiye kurwohereza. Cunga batiri yawe idashiramo umuriro, cunga batiri yawe idashiramo umuriro, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Warayihamagaye Imana irakwitaba, igihe kirageze ngo nayigusubize. Cunga batiri yawe Imana itakubura. Cunga batiri yawe idashiramo umuriro, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Abasabye amafaranga cunga batiri zanyu, abasabye abagabo mucunge batiri zanyu, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Cunga batiri yawe idashiramo umuriro, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Mama Sava nawe ugiye guhamagara, Hatungi nawe rero ugiye guhamagara, Nsabimana nawe ugiye guhamagara, Simoni nawe tubona ugiye guhamagara, nawe Nyiragitariro ugiye guhamagarwa, nawe Mushumba ugiye guhamagara, abaririra urubyaro ugiye guhamagara, abaririra urushako ugiye guhamagara, abaririra abatware ugiye guhamagara, abaririra abana ugiye guhamagara, abaririra kubaka ugiye guhamagara, abarira gutabarwa ugiye guhamagara. Cunga batiri yawe, cunga batiri yawe idashiramo umuriro, telefone y'Uwiteka igiye guhamagara. Haleluya! Uyu muririmbyi ni umuririmbyi mwiza cyane. Amen. Aravuze ngo cunga iki? Batiri yawe. Iyi batiri rero igereranye n'amavuta. Nukuri. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Muzi abakobwa batanu b'abapfapfa Bibiliya itubwira, n'abandi batanu b'abanyabwenge bagiriwe ibihe byiza, batoranywa nk'abakobwa bategereje umukwe, ariko amavuta yabo bayapfusha ubusa. Umukwe aje gushaka abageni, Asanga amavuta bagiye gushaka ayandi. Nimucunge batiri, kandi ahantu muhamagara ntabwo haturuka amakuru y'ibinyoma, kandi n'umuntu mwahamagaye najya guhamagara ntabwo yakwibeshya. Ntabwo Imana yajya guhamagara Mama Sava ngo ihamagare Nsabimana. Nimba ngewe ntashobora kwibeshya ngiye guhamagara mama Pasiteri Marigarita ngo mpamagare Ndimbati, nzi kubatandukanya, ntabwo Imana izibeshya. Na rimwe. Haleluya. Nijya kuguhamagara izahamagara Mama Sava, apana Papa Sava. Funga batiri yawe. Kandi Imana nisanga telefone yawe itariho, ntabwo izabwira ngo Papa Sava wambaye Mama Sava, oya, izagucaho ikomeze kwangira Gitabiro. Funga batiri yawe. Amen. Kugira ngo mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, mubanze mutange ituro. Umuyobozi wa gahunda ashobora kuba yaritarutse, muzane igiseke, wahaguruka, nyuma mutange ituro. Hagarara aho ngaho. Abafite amaturo mwanyarutsa, tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Haleluya. Twari mu mwanya mwiza wo gusengera ibyifuzo, umushumba yabisengeye. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana rigufi cyane, turasoma umurongo uyu umwe gusa. Matayo ibice 5 umurongo wa 6. Amen. Aranditse ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Subiremo, hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Amen. Mwongere ngo amen. Bibiliya yavuze ngo hahirwa, bivuze ngo abafite inzara n'inyota byo gukiranuka bagize gute? Barahirwa. Mwatanze ibyifuzo byiza biraryoshye, ariko nabuzemo umuntu utanga icyifuzo cyo gushaka gukiranuka ndamubura. Yesu ashimwe. Ye, nabyo mwatanze nabyo ni byiza, ariko ushobora kugira inzu ariko utari mu bahiriwe. Wagira umugabo ariko utari mu bahiriwe. Wagira indege nziza ariko utari mu bahiriwe. Ariko rero ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Mufite inzara y'iki mwebwe? Mufite inzara y'iki? Imana ishimwe. Ufite inzara ya visa, ufite inzara y'iki? Haleluya. Amen. Reka mbanze mbaze abantu batanze ibyifuzo. Mama, mukobwa mwiza, haguruka. Harya ngo urashaka iki? Uramunyotewe cyane? Vuga yego cyangwa cyane. Cyane. Yicaye. Yesu ashimwe. Ariko muzi ko Imana dusenga ari Imana ifite ubwenge. None se ntabwo mvuze uriya? Yesu ashimwe. Amen. Iyo umuntu ari umukobwa akarara kwa nimero E uyu munsi, tukagira uko twigenza, ejo akarara kwa nimero D bakagira uko bigenza. Ubwo nanze kuvuga amazina ngo ntagire uwo nsitana. Ejo akarara kwa 3 bakagira uko bigenza, akarara kwa 5 bakagira uko bigenza, ejo akarara rero akabwira Imana ngo mici mu mugabo. Nose ubundi kusanga ngo abagabo Imana yaguha umugabo wiki? Abagabo Imana irabafite benshi. Urashaka umugabo wiki? Imana ishimwe. Amen. Ngo urasaba iki? Imodoka. Ndagize amahirwe wenda nakuzi. Witwa Simon? Arasaba iki? Imodoka. Imodoka. Urumva nawe ufite inzara y'inyota y'imodoka. Iyiguhe. Ugira perime se? Ufite igare. Igare naryo rifite, ufite perime yaryo se? Naryo amapine yavuyemo. Nta modoka uzi. Nimusenge ariko mugire n'ubwenge. Mbere yo gusaba perime, banza ujye no kwiga usabe perime uri kwiga provisoire. Ndashaka imodoka. Ese muzi ko Imana ifite ubwenge? Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amena. Kandi ugiye gutura, sinzi n'ituro utanze, usibye ko ibyo usaba n'ibyo utanga ntaho bihuriye. Ngo urasaba iki mama mukobwa? Ndasaba viza. Visa yo kujya he? Mu Bwongereza. Nugera mu Bwongereza uzavuga ururimi se bavuga iki mu Bwongereza? Icyongereza. N'ikinyarwanda ntukizi kukivuga neza, ariko washikoye ngo ndashaka kujya mu Bwongereza. Imana ifite ubwenge. Haleluya. Haleluya. Hariho numvishe watangiye ngo arashaka inzu yicaye. Saba Imana. Ngo urashaka iyihe nzu? Inzu ya etaje igeretse. Etaje. Ukora iki? Ntacyo. Ni umufundi ajya akora. Njya mbona ibiraka by'ubuyede byo kumotara. Ubuyede naraburetse ubu nsigaye nkora ikimotari, ariko nabwo bandobesheje. Nabwo bakurobesheje. Urashaka inzu ya etaje. Iyo Imana rego isabye ikintu ireba n'uwigiye kugiha. Wowe nta rurimi uzi, urabona Imana yakuvana mu Rwanda ugeze na hano hirya muri Kongo ntabwo washobora kuvuga n'igiswahili ikakujyana mu Bwongereza, ikujyanye irabizi ko wasaba. No gusoma ijambo icyapa kivuga ngo stop ntabyo uzi, ngo njyana mu Bwongereza. Ako se ko muvanga Imana ishobora byose, kuki nabasabye gari ya moshe cyangwa asaba indege? Nuko mubona ko nyine ibintu musaba ntaho bihuriye n'abo muri bo. Haleluya. Amen. Uba uri umwana w'imyaka 2 wabwira Imana ngo Imana mu mugabo. Irabireba ko igihe cy'uwo mwana ntabwo kiragera cyo kurongorwa. Urashaka etaje, nugira akazi, nugira na moto utwara, niyo uroba ni ikibazo ngo urashaka etaje. Urasaba imodoka wowe uri umusinzi nawe wavanye ku igare ryarenze amapine atoboka, nugira amapine kubera izo warangiza ngo ndashaka. Nimugire ubwenge. Nimba ibifite ntabwo Imana ifata ibyo ubonye ngo ibijugunyire, iravuga ngo ntabwo nzafata ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Amen. Musambanye uri gusambana n'umugabo umwe, usambana ngo niba umugabo banza ureke gusambana, ureke abagabo bose, Imana iguhe umugabo umwe. Haguruka ugende ujye gukora, Imana iguhe etaje. Wowe ushaka imodoka jya muri eto ekore wige, Imana iguhe iki? Iguhe imodoka. Apana kwirirwa hano mutaka muvuza induru, nimusohoke mugende mukore, musenge mukore, Imana izabe ibyo mushaka. Ruga nibyo byiza, ariko gerageza ushimangire ijambo nanigishije, niryo nakubwiye, gerageza ugire ushimangire umurya narindimo. Reka ngere mbabwire, murashaka mbabwire ibyanjye cyangwa mbabwire iby'ijuru? Igihe kirageze ko abasenga Imana basenga mu kuri no mu mwuka. Ibyo byo kwirirwa mutura amafaranga yanyu bazayarya, azapfa ubusa, ntabyo muzabona, n'utwo mufite muzatubona. Urashaka etaje wowe udakora, wirirwa utanga amaturo ngo etaje. Uri gusambana ngo urashaka umugabo, ubundi se umugabo uko wararanye ni wagumanye n'uwo mwararanye ko wamaze kubiha, murashaka iki? Murashaka viza? Nta rurimi nambuza. Niba ushaka viza mukobwa, senga ariko uve hano ujye kwiga. Basi igihe kirageze mubwize inama ukuri. Njye nzavugisha ukuri, wanumira utanumira, ariko ijuru uzamenya. Nibyo umukozi w'Imana arakoze. Bakristo bavandimwe rero, Uwiteka buriya bavuze.